kuguranenga akavuga kuti nk'iki ntabwo kigenda neza services zigenda gahoro bigatuma igihugu cyacu kiza mu bihugu bya nyuma pe ikipe ihari ifite nyirayo gusezera agomba gusezera abantu bamenye ububi bw'ibihari nakiza ko Imana nawe yazabikubaza ikakubaza se ko warufite umwanya gukoresha mikuru ngo wigisha abantu be kuruhama hari uburyo imyanya y'ibanga ishobora kuvugwa nyanya ibanga ndavuga igitsina gabo igitsina gore ukabivuga mu buryo burimo icyubahiro kandi uhesha n'Imana icyubahiro abantu kandi bakanabyumva hari rero n'uburyo wenda urabona abanyarwanda bari muri societe nyine nyarwanda tufite kandi umuco nyarwanda tugenderaho uwo muco wacu rero utubuza kuvuga ibitsina mu mazina yabo yabyo uko twiboneye ariko nanone abana bacu baba bakeneye kumenya uko ibyo bitsina bikora abana dufite muri iyi minsi n'abana nubwo busambanye barabukora usanga babukora ariko nanone tukagaruka kuri wa mugani w'ikinyarwanda uvuga gusoni zirisha uburozi ushobora kwanga kubwira umwana wawe ikintu ejo kazaba urimo kwishuza ubukristu bw'umukristu ni ku mutima ariko ibiri mu muntu ni nabyo bigaragara inyuma reka tubasuze bakunzi b'ibyashuwe TV tubahaye akanya kugira ngo tubane mu kiganiro tugiye kuganira turi kubona umutumirwa kuri uyu munsi umutumirwa turi kumwe ni mama Ayanone Solange hano umunyamakuru wabimazemo igihe kirekire abikoramo by'umwe akaba n'umukristo tugiye kuganira rero ku bijyanye n'itangazamakuru ariko tugaruka cyane ku ndangagaciro z'umukristo ese umukristo ni gute ashobora kuba yakora itangazamakuru akarikora kristo kandi yubahirije n'umwuga cyangwa se n'amahame ayitangazamakuru ikaze mama Solange murakoze kuri icyo kibazo mwarimu uvuze ntaho amahame y'umwuga w'itangazamakuru ntabwo atandukanye cyane n'indangagaciro za gikristu kuko icya mbere umukristu wese ni umuntu urangwa n'ukuri ku ijambo ry'Imana riravuga ngo muzamenye ukuri kandi ukuri niko kuzaba batura indangagaciro ya mbere rero irangana n'uri umunyamakuru ni ukuri nyamakuru icyagamije mbere na mbere ni ukumenya ukuri kw'ibyabaye ntabwo ari ukubihimba nta nubwo ari ukuvuga ibinyoma cyangwa se ngo asesereze nanone ijambo ry'Imana ritubwira ko tutagomba guca imanza umunyamakuru ntabwo ari umucamanza umunyamakuru ni umuntu ugaragaza ibintu byabaye adaciriye abandi urubanza cyangwa ngo abacireho iteka ngo abajajinge cyangwa se ngo mbese abacira urubanza hari inzego zishinzwe guca imanza rero na Bibiliya itubwira ko umuntu ashaka kubona umuntu yenda atakora ibintu byiza ariko sumwa si inshingano yawe kumucira urubanza wenda ubishoboye wamucyaha ariko ntabwo ari ngombwa kumucira urubanza kuko ntabwo ubuziye ese uyu muntu yagiye muri ibi bintu bigenze gute Imana yireba hihishe niyibizi ngo umuntu mu by'ukuri ikintu yakoze yagikoze muri context runaka kandi ni nayo ishobora gushyiraho jugement cyangwa se urubanza ikavuga iti bimeze gutya umunyamakuru rero ashishikarizwa kugaragaza ibyabaye adaciye urubanza kandi akagaragaza ibyabaye adaciye igikuba cyangwa se ngo abeshye indangagaciro rero uzi ko kubeshya ari icyaha no mu ijambo ry'Imana barabivuga no kubeshya rero mu itangazamakuru ni ibintu bitihanganirwa guhimba fact cyangwa se guhimba amakuru ibyo bita fake news bya mwumva muri iyi minsi cyangwa se amakuru atari yo kandi abantu bakayahitisha nk'aho ari yo cyane cyane nkunda kubibona nko kuri YouTube nubwo atari abanyamakuru bose bakora YouTube ariko no mu itangazamakuru bibaho hanyuma ushobora kunenga umuntu aribyo twavuze gucyaha nkuko ni ijambo ry'Imana ribitubwira ugacyaha umuntu ariko utamusesereza ijambo ry'Imana rero niba rivuga ko tugomba kugira ururimi ruciye bugufi tugomba kugira kuvuga mu buryo bwiza ku ijambo ryacu tuvuze irya ryose ridakwiye kugira uwo rikomeretsa ridakwiye kugira uwo rihutaza ntekereza ko rero no mu itangazamakuru izo n'indangagaciro twubahiriza ariko iya mbere ihuye cyane cyane n'ijambo ry'Imana ni ukuri hatari mu kuri mu byo dukora nk'abanyamakuru ntacyo byaba bimaze ndumva mu magambo make navuga ko ubukristu n'ubunyamakuru bijya gusa kuko twese duharanira ukuri kandi noneho duharanira ko sosiyete yahinduka ijambo ry'Imana rihindura imitima
n'abanyamakuru hari igihe bakora inkuru ku kintu runaka bagamije ko haboneka impinduka kuri icyo kintu tuvuge niba ari nk'abantu bafite ikibazo runaka ugakora inkuru irebana nabo ugamije ko haboneka impinduka abantu basenyewe se ntibahabwe ingurane inkuru duhora dukora abantu bafite inzara ariko kandi ni byiza tukabivuga iterambere twagezeho iyo rivuze n'abandi bakabimenya hariho igihe babikora nk'ubu mu kinyamakuru cyacu cya Job Center tujya dushyiraho inkuru z'abantu biba bagiye bihangira imirimo bikabateza imbere ugasanga hari n'umuntu w'irusizi uduhamagara ati se riya nkuru y'umuntu wahinze ibihumyo mwaduha contact ze nanjye nshaka kubihinga ukabona ko hari inkuru wakoze ihindura sosiyete ijambo ry'Imana ryo rero rihindura imitima ubukristu k'umukristu ni ku mutima ariko ibiri mu muntu ni nabyo bigaragara inyuma nkavuga ko rero twese tugamije kubaka sosiyete ariko none ikirenzeho ku ijambo ry'Imana kirengesha ibyo byose nuko itangazamakuru rigarukira hano mu isi iyi si umuntu umaze igihe ayibamo imyaka ijana uwo nuwaramye ariko ubukristu aribwo duharanira ubugingo buhoraho ubwo ntabwo buzarangira aho niho honyine bitandukanira ariko ibindi byinshi rwose bijya gusa amwitangazamakuru avuze ngo hamo byinshi kandi n'abakora ibiganiro nabyo biratandukanye hari abakora siporo hari abakora wenda iby'umuryango hari igihe uzasanga nk'umunyamakuru wenda ukora ikiganiro cy'umuryango azanye nka sije wenda tuvuge ijyanye nk'ibintu by'imyororokere bajya kumva ngo umwe si n'umukristo navuga ibintu nka biriya rimwe muri sosiyete bafata ngo ni ibishegu ugasanga yifashe gutyo bagatangira kumujyaginka nk'uko wayivuze ese nk'abari abantu bashobora kuba bakora ibyo biganiro cyangwa se ushobora gukora nk'iyo komantiri kandi ari umunyamakuru icyo gihe ya sosiyete y'abakristo bakamujyaginka gutyo nkawe ubibona gute njyewe mbona ko ubuzima bw'imyororokere ni ubuzima bukwiriye gukorwaho kandi koko yenda abantu bakabikoraho mu buryo navuga butandukanye urabona iyo urimo gukora insanganyamatsiko zirebana n'ubuzima bw'imyororokere bigusaba kwitwararika ukamenya ngo se amasaha ndimo gukoraho izi nsanganyamatsiko nayaryari ese ni mu gitondo kare ese ni nimugoroba ukamenya igihe nk'umukristu ari nkanjye ugikora mwe kumenya amasaha ngomba gukora icyo kiganiro cyane cyane ku buzima bw'imyororokere ahanini nubwo umwana mutoya bakwiye kumenya ko agenda kura ariko hari ibyo umwana mutoya utangiye kubaza uko umwana avuka hari amakuru agomba kumenya umwana avuze se mama umwana avuka ate hari uburyo ugomba kumusobanurira uko umwana avuka kandi utamubeshya ubwo rero hari ikiganiro kijyanye n'abo bana bangana batyo babaza twa tubazo abana bose babaza imyaka 7 8 kera barambwiraga ngo ava mu mukondo ariko bigatuma umwana akora adafite amakuru nyayo noneho ukamenya ngo niba ndi gukora ikiganiro kigenewe abana b'abangavu ese mbabwira yahe makuru abangavu ni ingimbi mbabwira yahe makuru ese nyababwira yahe masaha ese nyababwira nte ntishe n'indangagaciro nyarwanda hari uburyo imyanya y'ibanga ishobora kuvugwa nyanya y'ibanga ndavuga igitsina gabo igitsina gore ukabivuga mu buryo burimo icyubahiro kandi uhesha n'Imana icyubahiro abantu kandi bakanabyumva hari rero n'uburyo wenda urabona abanyarwanda bari muri sosiyete nyine nyarwanda turifite kandi umuco nyarwanda tugenderaho uwo muco wacu rero utubuza kuvuga ibitsina mu mazina yabo yabyo uko twiboneye ariko nanone abana bacu baba bakeneye kumenya uko ibyo bitsina bikora rero hakaba nanone nyine navugaga ubutumwa bugenewe abangavu n'ingimbi ariko hakaba n'ubutumwa bugenewe abantu bakuru nkawe nanjye nabo kugira ngo barusheho kumenya ibirebana n'imyororokere yabo barusheho kwirinda indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina barusheho no buriya no mu muryango haba inda zitateganijwe ibyo byose nabyo babiganiraho ese umubare w'abana bazabyara bawugena bate ibyo byose bakabivugaho hari amasaha nanone yo kuvuga ibirengeje bya bindi tubwira umwana w'ingimbi n'umwangavu gusa nanone ugasanga muri iyi minsi abana dufite kuko ntabwo navuga ko ari abakristu pratikant cyangwa pratikante ndashaka kuvuga abakristu koko bakijijwe by'ukuri birinda ubusambanyi abana dufite muri iyi minsi n'abana n'ubwo busambanyi barabukora usanga babukora bakora imibonano mpuzabitsina mbere yo gushaka noneho ukibaza ese uzareka umwana wawe we kumubwira ko
kandi urimo ufite amakuru afatika ku mwana wawe akora imibonano mpuzabitsina we kumubwira ko yakwirinda sida we kumubwira ko yakwirinda inda zitateguye we kumubwira ko gukora imibonano mpuzabitsina atarashaka ari icyaha nk'iwanjye ndabibabwira ariko nemera ko agakiza ari personnel gukizwa ni ku giti cy'umuntu ntago nkizwa na famiye yanjye yose ngo ikizwe ntago abana banjye nakwirirwa mbazirika ku mweko cyangwa kuri ceinture ngo mbajyane ndebe ibyo bakora bamwe n'abakuru barengeje imyaka y'ubukure ibyo bakora rero hirya no hino sinabimenye icyo ngiye nkora nk'umumama w'umukristo ndababwira ni dore bibiri iri hano iravuga ko ubusambanyi ari icyaha iravuga ko gukora imibonano mpuzabitsina utarashatse ari icyaha nyaboneka mwumvire iki ijambo ry'Imana rivuga ariko nimwumva mudatinya Imana mukabona koko imibiri yanyu yabananiye ntabwo nababwira ngo mugende murware sida noneho sida isigaye ifite n'imiti yo koroshya reba si indwara nka za hepatite hari indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina imyijima yandurira mu mibonano mpuzabitsina nka za hepatite nyine nibyo navugaga itafite n'umuti idafite n'icyoroshya ubwo rero hakiyongeraho imibonano hakiyongeraho inda zitateguwe ubwo rero abakobwa banjye ni n'abahungu ngenda bibigisha nk'uko nabyigisha ndi kuri radio nkababwira nti rero gukora imibonano mpuzabitsina utarashaka n'icyaha ariko noneho niba mudashatse gutinya Imana kuko bose ntabwo baba ari abakristo bose ntabwo baba batinya Imana burya nibyo navuze n'umugabo n'umugore ntabwo wamvuga ngo twese turakijijwe oya ubukijwe ku giti cyawe n'undi akijijwe ku giti cye nkababwira nti rero uwumva adatinya Imana basi niyikunde akunde ubuzima bwe amenye ko niba agiye gukora iyo mibonano yagombye kwiproteje yagombye gukoresha agakingirizo niba yarenze ku ya mebibiri ivuga ariko narinda ubuzima bwe noneho ibyo nkabibigisha rero navuga ko ntese mbyita ibishego ntekereza ko hari imyaka abantu bagomba kubona ubutumwa bujyanye n'imyororokere hari n'igihe cyo kubivuga ntabwo umuntu abivuga uko bibonetse kose kuko ababwira sosiyete nyarwanda ntabwo ababwira sosiyete y'abazungu aho ibintu byose byemerewe kuvugwa ababwira sosiyete y'abanyarwanda aho ibintu bimwe bikiri ubwiru ariko nanone tukagaruka kuri wa mugani w'ikinyarwanda uvuga gusoni zirisha uburozi ushobora kwanga kubwira umwana wawe ikintu ejo ukazaba urimo kwicuza ukazaba wicuza ikibazo cyamubaho kubera ko utamubwiye ngera numva abanyamakuru bakora ubuzima bw'inyororokere ari abakristu bashaka uburyo bwo kubivuga banifashije n'ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana rirahari ribivugaho mu buryo bwagutse kandi abantu bashaka kwifashisha yaba ingimbi yaba abangavu yaba bakuru yaba batoya ibiye icyerekanye n'ubuzima bw'inyororokere bakabimenya nge rero nuko mbibona abumva wenda ari ibishego ntabwo bazi ko turimo nk'uko bibiri bivuga ko mu minsi ya nyuma haba hari ibibyorezo nk'ibi tubona rero utambyishije umwana wawe utabivuze kuri radio ngo abantu bamenye ububi bw'ibihari ntekereza ko Imana nawe yazabikubaza ikakubaza se ko wari ufite umwanya wo gukoresha mikoro ngo wigishe abantu be kuruhama ibyorezo bye kubatwara ubigisha agakiza ariko ubigishe n'uburyo bakwirinda kuki utabikoze ntekereza rero ko Yesu imbibona nk'ibishego hari ikintu wari ugarutseho ko umunyamakuru agomba kubivuga mu gihe cyacyo ariko hari ibitangazamakuru bimwe na bya kirisito umuntu atarinda avuga amazina usanga umunyamakuru adashobora kuvuga wenda niba aravuga nk'icyo kiganiro cy'imyororokere atatinyuka kuvuga ijambo prudence cyangwa agakingirizo ashobora kubivuga bagahita bamwirukana ko bitemewe kizira kikazirizwa none si uwo muntu wavuga kuzajya kwigisha sosiyete ngo ihinduke niba ananiwe kwitwararika cyangwa se kwifata ajyageze gukoresha n'ubwo buryo natabusobanura ubwo icyo gihe wawe ndazabigenza gute urumva nanone ugomba kumenya igitangazamakuru ukoraho ni ikihe kuko buri gitangazamakuru kigira umurongo ukiyobora niba rero umurongo uyobora igitangazamakuru cyawe barakubwiye bati twege muri iki gitangazamakuru cyacu ntitwemera agakingirizo cyangwa se bakavuga ntitwemera no kuboneza urubyaro mu buryo ubwo ari bwo bwose ibinini inshinge n'ubundi buryo butandukanye ntabwo tubyemera igitangazamakuru cyawe kikaba ari uko kimeze ntabwo wajya kubivugiraho ariko niba ufite ubwisanzure gahandi ushobora kubivugira ntekereza ko ukwiye kwigisha abantu ukabereka option byose zose nonese Imana ko yavuze ngo mbahaye inzira ebyiri muhitemo icyiza cyangwa ikibi kuko Imana itashyizeho icyiza gusa ni ukuvuga ngo yahaye umuntu ubwisanzure bwo gufata umwanzuro no mu rugo rero cyangwa no kuri radio ugomba kwigisha abantu ukabaha option nyinshi ukabaha inzira zitandukanye bagahitamo
inzira nziza kuko ntago numva wasobanuye umuntu ububi bw'inda umwana atwara afite imyaka 14 cyangwa 15 ugasobanurira urubyiruko uburyo umwana ukoze imibonano mpuzabitsina kare afite amahirwe mabi yo kwandura sida cyangwa n'izindi ndwara zandura mu mibonano mpuzabitsina iyo ubimusobanuriye ukamubwira ariko hari uburyo butandukanye ibyo wabyirinda ugashyira imbere ijambo ry'Imana ukarimwigisha neza warangiza ariko ukamubwira uti ntago nzajya mpora ngucunga kandi Imana nta n'ubwihaniraho Imana yaba yahaniragaho abantu babireka ariko Imana ntihaniraho ngo wenda nabikora rimwe imuhane ye kuzasubira ahubwo Imana iyubahiriza amahitamo y'umuntu niba waramuhaye amahitamo yose ashoboka umuntu ko kuga harimwe n'isengesho usengera abana bawe ugasengera n'abandi muri kumwe birangira umuntu abiciyemo neza rero kinyamakuru kigira editorial line cyangwa se umurongo uri editorial ntabwo wajya kure yawe ubwo rero ugomba kujyana nibyo ikinyamakuru cyawe cyemera cyangwa se ugashinga icyawe cyo wemera ariko niba ukora ikinyamakuru cy'abandi nyine ukurikiza uwo murongo niba batemera agakingirizo niba batemera kuboneza urubyaro urabiceceka nyine niko bimeze ibyo kandi nta n'icyaha ugukoze kuko uhari amasezerano y'akazi warasinye akubwira ati hano twemera iki kintu tukemera niba wabyemeye rero wubahiriza ibyo wasinyiye hanyuma rero wenda reka tugane no ku musozo tugaruke kuri ku banyamakuru bakunda gukora ibintu bya entertainment byo gusetsa brage hari aho usanga bakubwira ati nyamara ibintu byo gushenga nabyo ntabwo ari byiza tumuna bicumuriramo kandi nacyo ni ikiganiro akora kiri mu biganiro byemewe kuri icyo gitangazamakuru hari yende wenda tunatanze n'ingero rugero nk'urugero nko muri sport na uzasanga bagiye impaka ku mukinnyi runaka cyangwa ku musifuzi runaka rimwe kumva bizabaye n'impaka ndende hari umunyamakuru nagiye kuvuga n'ajye uvuga ngo ibi ni imbigaruko birancumuza kubera ko abayumva nyine ko we ni umukristo yagendeyemo ati ibi mu bivuganye ntabwo ndi bivuga ko birancumuza rero abo bantu banyamakuru bande ba Kristo agiye ageze muri ico kiganiro ni gute ashobora kugenda muri izo ndangagaciro ze za Kristo then n'izicyo gitangazamakuru ubundi indangagaciro za Gikristo na zivuzeho zubakiye ku kuri zubakiye ku mategeko 10 Imana yaduhaye ntukabeshye birimo cyangwa ubeshyera abandi n'ibindi ntagiye kuvuga hano ariko cyane cyane ibyo ngibyo ni ukuri rero hari ibinyamakuru kuko hari ibiganiro by'imyidagaduro hari ibiganiro bya sport hari ibiganiro byo twita showbiz cyangwa se byo gususurutsa abantu aho usanga abantu batandukira ukuri ugasanga nyine bagiye bakurenzeho ku bushake cyangwa se ntibakurenzeho ariko barakabije gukabya bashyizemo amakabya nkuru umwuga w'itangazamakuru tubuza gushyiramo amakabya nkuru ariko ibintu bya komedi gusetsa ibintu se byo gususurutsa abantu hatarimo kubeshya harimo gusa ugamije gusetsa abantu ntekereza ko nta kintu byaba bitwaye ahubwo none ikibazo kiza kubayo hajemo kuba wabeshyera umuntu kuba wamwibasira njya nkumva mu biganiro bya sport bibasira umuntu akibasira nk'umusifuzi kwavuga ati cyangwa se umukoci tumukoci ni watsindishije ikipe akamwibasira kandi kugira ngo ikipe itsindwe haba harimo facteri nyinshi haba harimo impamvu nyinshi zijyanye n'uko abantu biteguye zijyanye n'ubumenyi abakinnyi bafite zijyanye na timu kuko bakinnyi uwo munsi zijyanye n'uko bahembwa zijyanye harimo ibintu byinshi motivation bafite harimo ibintu byinshi bidashingira gusa ku mukoci niwe rero ufite ikipe ihari ifite nyirayo ariko ikaba itahaye umukoci bisabwa byose ariko ugasanga mu bitangazamakuru basi umukoci agomba gusezera njye numva atari byo kuko uri kwibasira umuntu utanakoze n'ubushakashatsi ngo ubu uri kubwira abantu uti dore mu bushakashatsi nakoze nasanze abantu ikipe yatsinzwe kubera umukoci ariko rero ugasanga baribasiye umuntu ntekereza ko ntabwo ari byo ariko gusetsa gususurutsa abantu nimwe mu nshingano z'itangazamakuru kandi nemera ko igomba kubahirizwa ariko bakirinda kubeshya n'ibindi bisa nabyo hanyuma rero ibyo byose mu nshingano kora zitangazamakuru ikiganiro ugira cyitwa Nayombi kijyanye n'ibintu bitangira n'imitangire ya serivisi muri kiriya kiganiro nanjye nyikurikirana hari aho utegura nka topic runaka ukajya kumva muri sosiyete afashwe nk'aho mwe twagaruka byo kuva ngo ni ukunenga ntabwo ashaka gutekereza ko si uyu nguyu ndako tumuzi nk'umukristo kuko iki igihe cyose ni nko kunenga gusobanura ngo hoteli runaka idatanga serivisi nziza ese umuntu ashobora kurekarama ko yahawe serivisi mbi ibintu nk'ibyo ati ntabwo umuntu ashobora gutekereza ko ukora muri angle yo kunenga gusa bitewe n'uko serivisi uba ushaka kugira ngo abantu babone serivisi zinoze
ikiganiro nayombi rero ni ikiganiro nkora cyo kunenga abakora nabi nkuko nabivuze ntabwo umuntu abanenga gusa kubera kunenga kuko imwe mu nshingano y'itangazamakuru harimo no kunenga kugira ngo abantu bikosore rero iyo umuntu abikoze ntabwo abikoze asesereza ahubwo uranenga ukavuga uti nk'iki ntabwo kigenda neza serivisi zigenda gahoro bigatuma igihugu cyacu kiza mu bihugu bya nyuma bitanga serivisi nziza nuvuga unenga ufite ahuhera ariyo mpamvu rero mvuga ngo iyo umuntu anenze reka nenge anenge afite icyo ashingiraho nubwo bari ikiganiro ariko tugendera kuri fact tugendera ku bintu bifatika niba ufite ubushakashatsi uvuga ko u Rwanda hari kera bigenda by'improvinga cyangwa se bigenda bagenda barushaho kubinoza ariko mu minsi ya kera baravugaga bati mu myaka nk'itanu ishize u Rwanda rwari inyuma mu mitangire ya serivisi muri Afrika muri East Africa ubu rero niba uhereye kuri ibyo ukavuga uti abantu bavuga yuko serivisi zitameze neza wajya kuri Facebook kuri Twitter ugasanga abantu barimo kwiramanta bati serivisi aha ntabwo ari nziza aha ntabaduha serivisi mbi ntabwo ari ikibazo kuba wanenga kunenga nimwe mu nshingano y'itangazamakuru kugira ngo abashinzwe gufata ibyemezo babifate mu buryo nyabwo nge rero nk'umukristo nirinda kuba nanenga umuntu ibintu ntafitiye gihamya ariko yari ibintu mfitiye gihamya kose kunenga nta kintu bitwaye ni inshingano bituma umunyamakuru itangazamakuru ribereyeho no kwereka sosiyete ibitagenda ibyo bitagenda rero bikaba byakosorwa nemera rero ko nk'umukristo ibyo ngibyo ari byo kuko ubwo se Yesu Kristo ko yabwiraga abafarisayo ati muri shushanya uko mumeze uko mugaragara inyuma siko muri imbere kuko wenda we yarebaga ibihishe yaragamije kubacyaha ababwira ati nimuhinduke nimwihane ntabwo rero mpamya ko gukritika cyangwa se kugaragaza ibitagenda ari bibi ku mukristo w'umunyamakuru ubwo ni ibintu byiza cyane apfa gusa kutabikora abogamye apfa gusa kutabikora beshya cyangwa se asesereza murakoze namwe reka tubashimire namwe mwese twabanye muri iki kiganiro tukomeza kubarekera kubana natwe no mu zindi gahunda kandi abatarakora subscribe tubarekera kugira ngo muyikore mu byo mushobora kubona ibiganiro bitambuka ku bya Ishuwe TV ibihe byiza mwari kumwe nanjye bakaba John.